nongeye kugusubiza wakurikiye YouTube channel yanjye nkwibutsa niba utarakora subscribe ukanda urashaka ku isi zawe comment igitekerezo cyawe gihabwa agaciro. Kuri uyu munsi ngiye kugezaho bimwe mu bintu 10 bitangaje kuri Fidel Castro warokotse ibitero n'imitego 638 y'Abanyamerika. Fidel Alejandro Castro Ruiz wahoze ari perezida wa Cuba watabarutse tariki 26 Gushyingo muri 2016 ku myaka 90 yari amaze ku isi. Yari yaranditse amateka akomeye nk'umurwanyi uhambaye, umunyapolitiki utavugirwamo kandi uvuga rikijyana, inzobere mu mbwirwaruhame icengera vuba mu mitima y'abashaka ko bamwumva. Mbese yabayeho nk'umuntu utangaje cyane. Muri iyi nkuru ngiye kubagezaho ibintu 10 bitangaje kuri Fidel Castro. Kuri bamwe ni amayobera, ku bandi ni igitangaza cy'Imana. Hari ababifata nkaho haba harakoreshwaga imbaraga zidasanzwe zindi myuka. Gusa uko wabifata kose, menya ko ibyabaye kuri Fidel Castro n'ibiro by'ubutasi by'Abanyamerika ari ibintu bitangaje kandi bigoye cyane kubyumva. Ni gute Fidel Castro yarokotse ibitero n'imitego birenga 600? Ni gute Abanyamerika bazwiho ubuhanga mu by'ubutasi n'ibya gisirikare bamuhushije izo nshuro zose mu gihe cy'imyaka myinshi? Buri wese ibara byibaza, ariko kandi ni ibintu kubonera ibisubizo byagorana. Fidel Castro yatezwe imitego y'ibisasu, ategwa mu itabi yakundaga ndetse agambanirwa kenshi n'ibiro by'ubutasi bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika babinyujije mu mugore yakundanaga nawe wari ihabara rye. Hakoreshwa uburyo bwinshi ariko bananirwa kumuhitana. Fidel Castro ubwe yigeze kuvuga ati, iyaba kurokoka abashaka kukwica byari irushanwa ry'imikino ya Olympique, nari kuba naramaze kwegukana imidari ya zahabu nyinshi cyane. Mu butegetsi bwe kuva mu 1959 kugeza mu 2008, Fidel Castro yayoboje igihugu cya Cuba ubutegetsi butavugirwamo, arwanya cyane yivuye inyuma amatwara yahatse ibihugu n'uburyo bwa kapitalisme bw'Abanyamerika. Abatera igihombo maze bituma bamuhiga bikomeye. Umwe mu mitego yamamaye cyane Fidel Castro yatezwe uwo banyujije ku mugore wari ihabara rye witwaga Marta Lorenz, bahaye ikiraka cyo kumuroga mu mafunguro. Uyu Marta Lorenz yari yarabaye muri Cuba ari ihabara rya Fidel Castro, aza no kumutera inda, ahita amererwa nabi, afatwa n'uburwayi. Yasubiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho akomoka, maze ibiro by'ubutasi bya CIA bimubwira ko Castro yashakaga kumukuriramo inda. Bamwumvishije uburyo agomba gusubira muri Cuba akica Fidel Castro abikoreye Amerika. Bamusabye kuzashyira uburozi mu binyobwa bya Fidel Castro maze agapfa mu buryo butunguranye. Ibi yaje kubikora, ariko Fidel Castro aza kumuvumbura maze ahita amuhereza imbunda, amusaba ko yamurasa akamwica nk'uko yabiganiriye. Marta Lorenz ubwe nyuma yaje kubisobanura agira ati, yafashe imbunda ngira ngo agiye kundasa, ariko arayimpereza arambaza ngo ntiwaje kunyica? Hanyuma afata itabi ararikongeza atangira kurinywa. Funga amaso arambwira ngo murase. Yari akinkunda kandi nanjye nari nkimukunda. Nahise nkuramo amasasu ubundi ndamuhobera. Fidel Castro yatezwe ibisasu n'Abanyamerika, agambanirwa na CIA mu nganda zikora itabi ngo zizakore ibishobokanywe itabi ikoranye ubumara buzatuma Abanyamerika babasha kumuhitana agapfa bitunguranye. Agambanirwa mu buryo bwinshi, ariko arinda amara imyaka myinshi ku butegetsi Abanyamerika barabuze uko bamuhitana. Kabiri wamenye, Fidel Castro niwe wayoboye igihugu imyaka myinshi kurusha abandi bose ku isi atari umwami. Uretse abami kuva ku ngoma batagihumeka, nta wundi mukuru w'igihugu yigeze umara imyaka myinshi ku butegetsi nk'iyo Fidel Castro yamaze ayobora Cuba. Fidel Castro yatangiye kuyobora Cuba mu mwaka w'1959 yitwa minisitiri w'intebe, ariko ari we ukuriye igihugu. Aha hari nyuma yo guhirika ku butegetsi umunyagitugu Francesco Batista. Byageze mu 1976 noneho atangira kuyobora yitwa perezida.
kugeza muri 2006 ubwo yashyiraga ubutegetsi mu maboko ya murumuna we Raul Castro. Bivuga ko yamaze imyaka 47 ku butegetsi. Itangaje ariko uyu murumuna we yahaye ubutegetsi nawe ni umusaza kuko bafite imyaka 85 y'amavuko. Ikindi cya gatatu wamumenyaho, Fidel Castro yaciye agahigo ko kumara umwanya munini avuga ijambo. Fidel Castro yanditswe mu gitabo cy'abaciye uduhigo kizwi nka Guinness Book of Records kuko ari we muntu waciye agahigo ko kumara umwanya munini ageze ijambo ku bamukurikiye. Ibi akaba yarabikoze ku itariki ya 29 Nzeri 1960 ubwo yamaraga amasaha 4 n'iminota 29 avuga ijambo mu ishami ry'umuryango w'abibumbye. Iri ariko ntiryari rirerire cyane ugereranije n'iryo yavugiye mu ihuriro ry'ishyaka rye mu gihugu cya Cuba ubwo yamaraga amasaha 7 n'iminota 10 ageze ijambo ku bari bamukurikiye. Hari mu mwaka w'1986. Ushobora kwibwira ko abantu bamurambirwaga, nyamara Fidel Castro azwiho ko yari afite amagambo asize umunyu ku buryo imbwirwaruhame ze zanyuraga cyane imitima y'abazumva bakifuza ko yakomeza kubabwira n'ibindi byinshi. Icya kane wamenya, Fidel Castro yari yarabuze umwanya wo kogosha ubwanwa bwe. Ubwanwa bwinshi cyane ni kimwe mu byo abazi Fidel Castro bamwibukiraho. Hari ababifashe nk'umurimbo, nyamara ngo we yabonaga atapfa kwibonera umwanya. Fidel Castro yumvaga nta wundi muntu wamukora mu bwanwa abwogosha uretse we, kandi nanone yumvaga aramutse abwogoshe yajya abwogosha buri munsi, ibyo akumva atazabivamo. Umwe yagize ati, ubaze wasanga kwiyogosha ubwanwa byantwara iminota 15 ku munsi, wakuba mu mwaka ugasanga byibuze byantwara iminota irenga 5,000. Nahitamo kumara uwo mwanya nkora ikindi kintu gifite agaciro kurushaho. Icya gatanu wamenya, Fidel Castro yapangiwe gatanya n'umugore we, ibaruwa z'urukundo zigahindurwamo iza gatanya. Fidel Castro yashakanye n'umugore we wa mbere Marta Diaz Berete mu mwaka w'1948. Uyu mugore we yari umukobwa ukomoka mu muryango w'abakire, bari bafitanye umubano wa hafi n'ubutegetsi bw'umunyagitugu Batista wayoboraga Cuba icyo gihe. Babyaranye umwana bise Fidelito mu mwaka w'1949, ariko baza gutandukana nyuma y'imyaka 7 bashyingiranywe. Ibya gatanya yabo byatangiye Fidel Castro ari muri gereza kuko amabaruwa y'urukundo yose Castro yandikiraga umugore we yahindurwagamo andi mabaruwa avuga ko ashaka ko batandukana. Ndetse biza kubaho mu mwaka w'1955 ubwo Castro yari yarahungiye muri Mexique. Muri make gatanya ni umugambi wapanzwe neza n'ubuyobozi bwa gereza Fidel Castro. Icya gatatu wamenya kuri Fidel Castro, umwe mu bana ba Fidel Castro ni inzobere mu gukora ibisasu bya kirimbuzi. Fidel Castro Diaz Berete bakunda kwita Fidelito bishaka gusobanura Fidel muto, akaba ari nawe mfura ya Fidel Castro yatojwe n'icyahoze ari guverinoma y'Abasoviyete yaje kuvamo Uburusiya n'ibindi bihugu bimukikije. Akaba ari inzobere mu by'ubumenyi bw'ibisasu by'ubumara bifite ububasha bwo guhindura igice kinini cy'isi umuyonga mu kanya gato. Icyakane wamenya kuri Fidel Castro, Fidel Castro yahanganye n'abaperezida 9 ba Amerika. Uretse kuba yaramaze imyaka myinshi ku butegetsi, mu gihe cye Fidel Castro yahanganye bikomeye n'abakuru b'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagera ku 9 bose. Muri abo bose bagiye bagerageza kumuhitana no kumuhirika ku butegetsi bikabananira. Fidel Castro yahanganye cyane na Eisenhower n'abamukurikiye bose kugeza kuri Bill Clinton, bakaba barananiwe kumukuraho cyangwa kumwica. Bamufatiraga ibihano by'ubukungu gusa. Ibihano biheruka igihugu cye cyahawe
yabifatiwe na George W. Bush, bikaba byari bijyanye no guhagarika ibikorwa by'ubucuruzi ndetse no kubuzwa gukora ingendo kw'abaturage ba Cuba berekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Icya munani wamenya, Fidel Castro yamenyekanye nk'inshuti ikomeye y'agatabi ariko yaje kuryanga urunuka. Fidel Castro yanyweye itabi imyaka myinshi y'ubuzima bwe, ariko abaganga baza kurimubuza mu mwaka w'1983. Ni umwe mu bantu bazi neza uburyo itabi ku buzima bw'umuntu, kuko ubwo yabazwaga ingaruka zaryo, aho kubisubiza mu buryo bweruye we yagize ati, ikintu cyiza mbona wakorera aka gakarito k'itabi ni ukugahamo impano. Icyakindi wamenya kuri Fidel Castro yoroye inka, yahawe igihembo cyo gukamwa amata menshi kurusha izindi ku isi. Fidel Castro yoroye inka zo mu bwoko bwa Able Blanca, zaje guhabwa igihembo zinandikwa mu gitabo cya Guinness Book of Records kubera amata zakamwaga menshi mu buryo butangaje, kuko imwe muri izi nka yashoboraga kubona umukamo wa litiro 110 ku munsi umwe. Mu mwaka w'1980 izi nka zaramamaye cyane muri Cuba, abaturage basabwa kuba arizo borora ngo zibakwirize umukamo. Fidel Castro yubatse amateka mu guca ubujiji muri Cuba. Ubwo yagezaga ijambo rirerire ku mbaga y'abantu bari bateraniye mu ishami ry'umuryango w'abibumbye mu 1960, Fidel Castro yavuze ko agiye guca burundu ubujiji mu gihugu cye. Abaturage be bose bakaba barageze mu ishuri. Yahise atangiza gahunda yo gukwirakwiza abarimu n'abandi bakozi ba leta ngo bigishe abandi baturage batazi gusoma no kwandika, maze abasha kugeza igihugu cya Cuba ku rwego rwo kuba gifite abantu 4% gusa batazi gusoma no kwandika. Mwakoze gukurikira YouTube channel yanjye, mbibutsa gukora subscribe. Mwari kumwe na Pacifique Ngendasano. Ciao ciao.